gerageza ariko turi kumwe ko ndi kuvuga n'isanzwe wazamuye ndetse uretse gato umusore wa mbere bwa mbere agukuyemo ikariso byaje gute waramukundaga wapi ntabwo namukundaga byabaye nyine nk'impanuka niba ari sinzi ijambo njya mvuga ko nakoresha ngo nirare ushobora kuba ari ryo yari afite kuko njye ntabwo icyo gihe mu myaka ubwo si ubwo byarakuryoheye byakuryohera gute sikandi arakoze ibintu udashaka ijoro ryawe rero rya mbere na Joshua mu buriri ryari rimeze gute ose yabyivugiye oya njye niwe nibarije nyibwirira ubwo se wararyohewe iryo joro ryawe na Joshua bwa mbere mu buriri yezu we aba ngiye kubeshya ntabwo waryohewe se nyine urumva ntabwo byabaye nabishaka ariko wenda ubutaha bizagenda neza si byo bebe none se mwabikoze rimwe muhita murekera siko ntabyo nashakaga nawe nyine sinzi hano kubera umubiri wawe wagiye uvugisha ukuri Joshua atareka mwibariza Joshua reka rata mwibariza telefone ma sejo wakwita byo telefone oya bari abafana mbabarira no itabafone nawe usigaye unegeka kwitaba abantu nabishaka ubwo ntago ushaka kumwitaba ntago nshaka kumwitaba nase umfashije kabyawe ko mwinginze ukwitaba uwo muntu ahere kumwitaba nase jowa mwitabye imana tuye kumwitaba kwitaba umuntu ni itegeko nase aba ari nk'ikibazo afite wagishyira mu bagore b'ikigihe nabo nitesha mutwe ngo ngo iki kumva ibyo batubwira ureke ibyo ngibyo cyangwa ikiganiro niba kinarangiye duhaguruke dutake aba telefone ntago no ugiye kumva no kageza ase mwana mwana wakwita telefone no ndebera man ngambiye ase wakwita bye phone man nose man ivyo mu kiganiro man ngo ngiye kwita telefone ngo itaba iyo telefone iyo telefone ni ibiki hama hamwe ase mwana jo mwana ase waretse kurwana n'umugore wa gikaritasi mwana mwere kurwana mwana mwere kurwana ako se jo ase jo ako se mwana telefone nagata ari mwana ni ibintu horo ndana ako se mwana jo ako se jo ako se mwana mwase mwana mwari ako se wakwicaye oya oya mumbore kumwira kugira gutyo mwana ndahite nkwereka ko ndi seri cyane ka sari yasese urekona ngende brand ase mwana jo ndabwo mbetira umugore hano ku buryo n'ikindi jo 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 Mani je ngubitira umugore hano Zirasa nyina ntaguhamagura aho wajya ngo nabyanye nduko njya ngo nabo Hase Josh uvuye mu kiganiro se umba kamera mama bakurikire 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 kamera mama bakurikire tubakurikire Hase Jo umba mubwira ariko Hase unawe mu bari ariko Hase mu babari ariko nabaje ajya wubaho umugabo umba mubwira ariko Garuka ariko garuka uyu garuka ka Ayiwe. Nakwishwa n'umurara ngumva tumve ngubwi. Ese mbaba rangumbwize ko. Mbora njye unyibwirire mwa. Ubundi we na Joe mwahuye gute? Ikaze ukunda kudukurikirana umunsi ku munsi kuri Musana TV reka nkubwire ngo aho uherereye hose amahoro y'Imana akomeze kubana nawe kandi mutameze na neza reka nkubwire ngo komeza kwihangana Uwiteka niwe ugena uyu mushobora kuba utameze neza ariko ejo umunsi ukazaba uwawe nawe ukamera neza reka mbabwire ko muri iki kiganiro muri kumwe nanjye Emi Atoman reka nguhe ikaze mu gisata cyacu The Story Book Josh, oh, ikaze. What's up? Ako sako kanu ka WhatsApp. Niko njye abafana banje musuhuze. Niko kuntu wasuhuze. Josh, minsi myinshi byatari imana. Minsi myinshi kabisa. Twari tuburanye? Kabisa cyane turaburanye. Ako mana uri kubyibuha uri kuzana amagara. Buriya umuntu ugiye kumva gutya. Oi, indese. Indese. Ako mba nakuraye bamwita Kane. Kane. Reka nawe tuguhe ikaze mu gisata cyacu The Story Book, inkuru y'igitabo cyanjye. Bimeze gute muri ino nkuru? Bimeze neza ntari bindi. Makuru. Makuru ni meza. Shamano urishimye byatari. Irakuryoheye. Cyane cyane. Allah. Joshi uyu mwita. Oya oya. Joe. Mana ariko mwana ufite ibyishimo muri no minsi mwana. Mana urabizi story ukuntu ziba zimeze. Mana nderukana wa mugore avuga ngo wamwibye ibintu ngo urabitwara. Mana ababibi barambabaje ni ibintu zikuvaza mana. Ese mana uracyaba ikigari cyawe giye mu ntara. Nagiye mu cyaro ubunsigaye nigiriye mu cyaro aho ngaho hirya za kuri za Nyagatare niho nagiye kwishakira umwana. Kane. Nagiye kwishakira umwana. Murwo kavukire neye. Mpaye kubwiye nago nakirwa mutsiro kandi yabivuze. Yabivuze.
Oya mbora tunyibwire mwahuye gute we na Joshua. Joshua ni umuhungu w'umugereka. No wisite. Mwahuye gute nge ndashaka kuduha inkuranye ikintu mwahuye. Akazi nyine yakoraga. Nanjye mfite ibyo dukora nyine mu gitondo tugahura tukaganira. Ariko nyine akaba yarantinyaga. Oya. Mwakuki se yagutinyaga? Jo kuki watinyaga umwana? Ubu urabona mediatrice. Ndi Kigali. Ndi Kigali nateretaga abakobwa bamwe bakambeshya, bakampemukira, bakabatera amada, bakanyitira kara yanjye. Bakanca inyuma nabahunga ngo nabataye ngo nabibye ngira ngo urabizi. Naravuze ati wenda ubu nigiriye mu cyaro nshobora kugenda nkibonera umwana wenda bo ntabwo barandura. Wenda bagifite umuco nyine umuco nyarwanda. Rikumva niyo mpamvu nagiye mu cyaro ndavuga ati wenda mediatrice buriya we ntago ameze nk'abari abanyakigali bande ngo bande bande. Urasengara? Usengera mu bake? Abarokore se bipfumuza amatwi babaho? Babaho nyine bemerewe byose nyine. Insengero bazifunze mwe mwabyakiriye gute nk'abantu basenga kubera twe tudasenga duhora mu kabari? Nta kibazo twe byakintu byadutwara. Ugushije ahantu nifuzaga rwose batubabarire. Nk'ubu ngubu nkanjye ku cyumweru nagiye gusenga. Ngiye aho nasengeraga nsanga urusengero barufunze. Ese abantu bafunze insengero batanaduteguje, batanashitanganze amatangazo kuri radiyo. Bavuga ngo hari insengero izi n'izi zafunzwe, ibaze kubyuka ugakaraba uzi ngo ugiye gusenga. Ariko barabivuze. Murajyana. Barabivuze ngo mu ngo. Ngo ku munsi ngo niba ari ku munsi ngo w'iki ngo ku munsi w'imeruka aranyibukije ngo ku munsi w'imeruka ngo inzu z'Imana ngo zizafungwa niko numvise none ibyo bahanuye biri gusohora noneho nanjye mpfukamye nsenge wasanga imperuka igiye kugira niba ufata inzu y'Imana ukayifunga nunamenyesha abakristo rwose ubwo urumva ibintu bakoze ari byiza hari ibintu nabonye ahubwo njyewe Joshua uri gutuma nkwiharira ko ntutume nkwiharira ku mwana hari ibintu nanenze ugasanga baraje bafunze urusengero ngo barashaka ubusitani naguha nk'urugero reba nk'ubu nk'iki kibanza kirimo hano kirimo urusengero ruhakwiriye hose mbese ubusitani buzavaye reka twere kwibanda ku bya leta ko ntabwo tuzi leta impamvu batumye insengero zifungwa buriya bari abapasiteri bacu basanga n'ibintu matanatubwira baba barumvikanye na leta ariko ntibabyubahirize leta yo ikaba yatumye kirimo impamvu ifunga izo nsengero kanigarukire ku mwana wawe gatoya umusore mwamurahuye mukajya muganira muramenyana wowe nawe rero ndi watinyutse ndi kumubwira ngo aramukunda kumbwiye ko yagutinyaga ndagukunda ntabimbwiye bihakane numve haya nyine nk'uko ukabikubwira njye wabije nase uko bizi mu Rwanda urabizi waba wishe umuco wacu umukobwa aje akakubwira ngo aragukunda ahubwo ni wowe utera intambwe ukamubwira ko umukunda nawe yakumva bigwamo bikagwamo bitakurabo Joshua ubu ntago ukijarajara ko tuziranye njye nana kuva oya ntago nyijarajara njye nemeye cyaha Oya ntabwo ari amabanga none se ubundi afite imyaka myinshi kukuruta sibyo ndakeka hari wambwiye ko ufite 22 ndakeka ko Joshua ashobora kuba ari 25 cyangwa 26 aho ngaho nimba ntabeshye agasaza mu cyayi oya ariko ubundi umugabo ni ukuruta buriya kirazira yuko washaka umwana umugabo uri munsi y'imyaka yawe tugaruke rero umwana amaze kukubwira ngo ndagukunda wabyakiriye gute mu mutima wawe nuko ewa nanjye naramukundaga mana we warapfuye ariko se kuki abakobwa mwana mukunda umuntu nimubimubwire mukajya mupfiramo imbere mbese wahera hehe ubimubwire yego kumubwira ntago ari ikosa ahubwo ari ubimubwire ugasanga bifashe nabi tugaruke rero kuki umuhungu wenda muhuye nk'umunsi wa mbere akakubwira ngo numvishe nk'ukunze cyane akwiyumvishamo kuki uvuga ngo uretse ngo nzamanze mbitekerezeho ngo reka ngo amanze ngo hace iminsi ubu biterwa n'iki kuki wowe utahita umubwira ati nimba wankunze twikereza abana kujya ku ishuri tute turongorana twibane nyine impamvu wenda kubwira ati ndagukunda kubanza kubitekerezaho cyangwa se kumubwira ati reka nzaga igisubizo igihe iki n'iki icyo gihe nyine ubu utaramwiyumvamo ubu utaramwiyumva wamwiyumvishe yesu we tuvuga ati bebe jo uretse kabazo kamatsiko aha niho ruzingi wambwiye yuko k'abakobwa mu mujyi birwaga bakuzengereza mana ugasanga nyine bari bamwe bari kugufata ukundi kuntu kutari abandi bakagufata ukundi kuntu ndashaka umbwire Joe umubwire ukimara kumubona
iryo joro uburetse gato nsobanura ariko ijoro rya mbere ryanyu muryamanye mu buri wasanze ari isugi cyangwa wasanze atari isugi wapi sha nasanze ari umukecyu erega burari ikintu utazi oya burari ikintu utazi nasugi wabona kuri ino si aho uzajya hose uvuga ngo urashaka isugi ku mwana w'ibyari ariko nawe hari igihe gutenguza ingari mu rugo ugashiduka yatabanye none se uvuze ngo impamvu wahungaga umujyi usibye ko wenda watari cyane nta nk'abi Kigali baba barapanutse ariko ubundi rata bwa mbere ubikora ufite imyaka ingahe gerageza ariko cumi n'icyenda umusore wa mbere bwa mbere agukuyemo ikariso byaje gute waramukundaga wapi ntabwo namukundaga byabaye nyine nk'impanuka niba ari sinzi ijambo njya mvuga kuna gukoresha ngo nirari ushobora kuba ari iryo yari afite kuko njye ntabwo icyo gihe mu myaka ubwo si ubwo byarakuryoheye byakuryohera gute si kandi urakoze ibintu udashaka ijoro ryawe rero rya mbere na Joshua mu buriri ryari rimeze gute ose yabyivugiye oya njye niwe nibarije nyibwirira ubwo se wararyohewe iryo joro ryawe na Joshua bwa mbere mu buriri yezu we aba ngiye kubeshya ntabwo waryohewe se nyine urumva ntabwo byabaye nabishaka ariko wenda ubutaha bizagenda neza sibyo bebe none se mwabikoze rimwe muhita murekera se ko ntabyo nashakaga nawe nyine sinzi hano kubera umubiri wenda wagiye uvugisha ukuri Joshua atareka mwibariza Joshua reka rata mwibariza mbwira rata ijoro rya mbere nawe mu buriri byari meze gute nk'uko yabiciye ku ruhande uyu nguyu ni mu bicu uri kumva ujya kubikora mva akavuza induru y'amaguru akayamanika akayamanika akivuga none se Joe wenda wowe yatubwiye ko yarongowe n'umuhungu umwe si byo noneho njye ndashaka nkubaze undi noneho undi muhungu wowe ku bandi bakobwa mbwira abakobwa nyine noneho wagiyemo oya abakobwa wagiye mu matako njyewe nitandukanijo ry'uyu nguyu aka nawe babandi se mwabanaga babandi twabanaga none se ubu ntiwajya gugira ntangiye kuneza wari imanzi avuga ko sese nakubwiye ko nari imanzi ntarumva utangiye kuneza abantu nawe rero utangiye bya bindi byawe ejo nari binyine baragaciye mu nabirenze Joshua ari kuguhamagara ariko ariko ndamuretse none se nyine dukomeze ikiganiro cyacu ko numva waruhise uceceka oya njyewe njye narinjije nawe ugahita ubwo wasanga nyine ari nk'umuntu uguhamagaye kandi ugomba kwitaba ndavuga ati reka ntuze wenda ubwo ngubwo nyine wasanga nyine tu ariko ndavuguye mu kantu ndacyari gutekereza kuri telefone muri kuguhamagara oya barabafana shira barabafana sejo wakwitabye iyo telefone oya barabafana mbabarira no itabafone nawe usigaye unegeka kwitaba abantu nabishaka ubwo ntabwo ushaka kumwitaba ntabwo nshaka kumwitaba none se umfashije wowe kabyawe ko nkwinginze ukwitaba uwo muntu ahereye ku kazi wamwitabye impamvu yo kumwitaba umuntu ni itegeko none se bari nk'ikibazo afite wagishyira mu kigo akabagore b'ikigihe nabo nitesha mutwe ngombwa iki kumva ibyo batubwira ureka ibyo ngibyo cyangwa ikiganiro niba kinarangiye duhaguruke dutahe ni wowe ndi kumva cyangwa n'uwundi ndi kumva ntabwo ushobora kwitaba fone nese kwitaba telefone ntabwo ushobora kwitabye telefone umugore wawe agatuza ma emi nibyo nakubwiye nahanga uwashaka no kujya ashaka abagore yajya nabiri kubera iki ikiganiro cyari gitangiye kiryoshye none umva ibintu abatangiye kuza nakubajije ngo uritaba fone cyane nese kwitaba telefone ntagahata njyewe ntaza kuba nyitaba tuvuye mu kiganiro nase reka mbanze nkubaze nega amatwi umva nyine nkubaze sheri ngende ko ikiganiro cy'abandi ndimo ngo ngiye kwitaba telefone ase mwana wakwitabye fone ndebera mani ngande ase wakwitabye fone mani nose mani itaba mu kiganiro mani ngo ngiye kwitaba telefone ngo itaba iyo telefone iyo telefone ni ibiki hama hamwe ase mwana jo mwana ase waretse kurwana n'umugore wa gikaritasi mwana mwemwere kurwana mwana mwemwere kurwana ako se jo ase jo ako se mwana telefone nagata ariko mwana ibintu horonda akose mwana jo akose jo yonaga matwe nyumba tsenye ndoka jo gira ibintu nazo ase jo wakwiretse kwigira umusazi ase jo waretse kwigira umusazi mwana
Ako se waretse kwigira umusazi mwana. Mani je urashaka ko nkubwira hano. Itaje telefone. Ase, buretse buretse ariko base base mwana. Nije kugangaba bwo. Ako se memuretse memuretse kumaze tugani. Memuretse memuretse memuretse. Mani reka mubwire. Mwana cyane none ureka nimwe tuzakora. Ndaza uri kugira ngo. Ase kubira. Cyatoro nzana mu namba. Njya ku. Nega matwi nyamasanye. Nyo. Ase mwana. Ndabezi ko nazi ko nshora. Yana yiri. Ase jo. Ase udakubita umugore bakagufunga mwana. Sikushaka kubita umugore bakagufunga. Mana mwe muri. Mwe muretse duhane metero gutse. Buretse gato nawe buretse. Buretse gato duhane metero. Mwe muretse gutse. Oya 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 mureka duhane metero. Mureho yiburetse Josh. Josh mbabarira mbabarira. Kamanze nkubaza ikibazo kimwe. Mbabarira. Mbabarangiye manza manza tuganire. Mana mwe muretse muna manza gemuri modu. Basi mbarufata ingofero yawe. Fata ingofero yawe. Ibyo byose ni amahane nta kintu kizima wakora. Ase ko nabonye mutangira ikiganiro mukundana. Ibi byo kurwana byo mubije mu gutse. Ibyo byose babizi so babiteye ibi byose. Ino. Jo twicare. Nta soni. Nta nanyo koko. Ako se wundi wowe reka manze nkubaze ari kugusobanurira ngo. Umuntu muhamagaye buretse nyine gato eh. Reka nje manze musobanura kugwe ngo umuntu muhamagaye. Mhm. Sibyo? Mhm. Uwo muntu muhamagaye ashaka kuba atari uw'agaciro kandi kino kiganiro kuzanyemo abari bwishyurwa none se areke gukora ibyo biri mu mwishyura amafaranga ajye kwitaba telefone nka nari kwanga kwitaba yarasanzwe atabitaba ese nawe none se bundi wowe kufuha buretse gato manze nkubaze kufuha cyane ubwiwe niki ko ari umukobwa mana nge narakubwiye mediatrice izina narisomye arapfuha ajo ariko camazimu jo camazimu camazimu kuramo telefone tuyimuhe arebe hari handitseho gute hari handitseho gute kube ngo umuntu arakarangara rakaye jo kuki utakuramo telefone kuki utakuramo telefone ngo yimo utakuramo telefone kuko iryo zina ntaribonye Ase jo camazimwe ariko camazimwe. Nje nako nayikura. Nukujya mukundana mwakurikiye amafaranga gusa nakirikira umushuro akizima gukora. Wose ugira icyo ukiri. Ubu ni se nagira icyo undi wankurikiye hiki. Na nakiri. Ase buretse gatara atamaze nkubaze. Wamweretse ati imitungo yawe. Atayibona sabuzwa n'icyo bari kwikarakasa gute tarayibonye. Rahira. Niko. Rahira. Ariko wa telefone bahamaga cyuje. Nje nashaka kuzakubitira umugore mu biganiro byawe. Nyine nako. Ase jo njewe si njewe ubizanye. Nta kiganiro na kimwe. Sinjewe ubizanye. Josi njewe ubizanye Joshua. Joshua reka manze nkubaze. Ninjye guhamagaye? Sawa. Ninjye guhamagaye? Telefone sizanye bibaze. Ese niba tari wowe mama. Akundi se wace amazi mwe ukazana telefone tukarekana. Njye nayo nzanye. Yizane rero kugira ngo ibintu bitanga amahoro. Yizane tereke. Twicare nanone. Twicare oya. Reka none ngiye ntera intebe twicare. Noneho duca amazi mwe habambwe habona. Sister ngwino. Kanambara inkweto. Ah. Uri umwe narambuye nuko n'icyo nakacyo tsinamuhora. Rwande baratangiye kunjombino. Cacaka. Nasoni. None se bundi. Josh reka nge nkwibarize nk'umuntu w'umugabo. Hasi bundi medi wowe. Nyiryinnye kurinda. Yego. Ase muhura ntabwo ari ubizi ko bino bintu bya telefone bijya bimubaho. Wowe na telefone makamo cyane ubwa mbere n'ubwa kabiri bibaye. Nge ndabona bino bintu atari umubwa. Ntabwo ari ubwa mbere umuntu umuhamagaye nari nsanzwe mpose. Mhm. None aranahamagaye yanga kumwita, bese iyo umwita bukumva n'icyo akubwira. Wenda wasanga hari harakwaka n'amafaranga yo guha umwana abuze n'ifu y'igikoma yo guha umwana. Yego. Jo wirako. Wowe yabuze se basi nge nyakwihera basi uwo muntu umufashe ufashe n'umwana wawe. Yego. Mana reka nje nkubwire. Mhm. Abantu bose bitwa bakantengwa n'abantu bafuha n'abantu bitesha mutwe. Mhm. Uri kumva nawe uri umuntu w'umugabo urubatse. Ubuse ni gute nzaba ndi mu bintu bimfitiye akamaro ngo ngiye kwitaba ibitamfitiye akamaro. Njye nari kumwita batuvuye muri iki kiganiro. Mhm. Ntabwo nari kumwita turi mu kiganiro. Asomye ko nababwiye ngo tugiye kujya mu kiganiro buri muri wese afata telefone yayishyire silence. Kuko tayishyize silence. Nti nubwo nabyibagiwe. Wabyibagiwe. Ari pakaga karongo indushiko Nyamara jo ngewe sinzi ukuntu ibintu bya n'uyu mugabo ukuntu bimeze rata nyibwire uyu muntu baziranye kuki Amva aranongeye Wakwita ubu ni wamwitaba Nta wakitaba Ntawe wakitaba Ase jo wayikuye mu mana Isuka rimba bari tabo mu Nje nako chaka kuyitaba. Ubusa ndi ari impamvu mane reme. Mane ari impamvu nje ituma nashaka kuyitaba. Nkiyihese nyine yidusobanure. Ariko reka murebe mwitaba.
Eyo nago namwitaho. Ngaho nyumvise. Uko nyumvise. Mane n'umunyamakuru mane yaramamagaye mu kiganiro. Ariko abanyamakuru mana yaramamagaye. Mane ukora mane tabara. Yaraguhamagaye ngo uje mu kiganiro. Uje mu kiganiro mama. Yego. Ase jo komero kumbwira ko numvaga wandatiraga ngo wagiye mu cyaro. Mane wababa. Yara nakamwe sitori noneho neza. Nirizina. Uri kumva? Ishyana sekaza ngo yahane Kigali. Rekana n'uyu ngo. Niba ari akaraya sina nabizi. Abantu bo mu cyaro se bundi wanabizera nabo. Uri kumva? Yewe. Uri kumva? Navuye muri Kigali. Urabizi sitori zambaga. Uri kumva? Navuga ati reka mugire mu cyaro. Wenda wasanga ari ibintu bimeze neza. Ngiye ahubwo nsanga niho karashika ziba. Shareka ngene rero nkubwiza ukuri ibintu by'urukundo giye kubivamo umva nkubwiza ukuri ntabwo niremo urikumva ntabwo ndikashikabanye ntabwo ndimushikashase ibintu by'urukundo ibintu by'urukundo cacaka ibintu by'urukundo giye kubivamo ahubwo ibyo ndabona ntabwo namugisha wabyo mfite cha we ntabwo ngiye mu cyaro bikanga nazi Kigali bikanga cha ushatse wabivamo sha narebye rero no mwana abaze se papa wayitwa nde namwe ngo papa ngiye kwa gute urikumva ndamwe ndamubaze se we witwa nde kane urikumva mane numva ndamukunze byatari urikumva murutisha ibyaremwe byose urikumva none ngarebe ibintu ari kunkorera imbere ya kamera yareka nkubwinda abona namugisha mfite mu bintu by'urukundo ndabona ngiye kubivamo Nibera singo cyangwa ibera padira se uvuga ikibazo kimyaka nayirinze. Padi naho nibakumeye. Wagiye mu gisirikare. Iwo se bamwakira afite imicimeza gute. Nishizeho za tatuwaje iki? Ariko si wundi wagiye ukunda umusore ufite tatuwaje ntabwo wumvaga ko wenda zakubera ikirara. Mbe najyaga nishamo ko ngo bafite tatuwaje ko ari ikirara. Nkabona narabyemera neza. Ariko uburyo none oya umva se. Emi. Aba sinakubwira ngo ubuntu bwo mu cyaro nubujije. Tatuwaje se wayishyiraho nta mafaranga ugira. Ibi ngibi ni amafaranga. Nayo se ubwo nabwigo cyatarabaho. Ibi ni amafaranga. Cyaca kafunga. Urikumva ibi ngibi ni amafaranga. Nabwigo cyana natwa kundi. Mani cyane. Akose mwana mwari. Akose wakwicaye. Oya oya mu mbore. Ni gizo kumeza kugira gutyo mwana ndahite nkwereka ko ndi seri. Cyaca kasari yasese. Uri kubona ngiye ndi brand. Ase mwana jo. Ndi kubetira umugore hano ku buryo n'ikindi. Jo. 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 Mani je ngubitira umugore hano. Zirasa nyina ntaguhamagura aho. Wajya ngo nabyenye. Nzuko njya ngo nabo. Hashe Josh uvuye mu kiganiro se. Umva. Kamera mama bakurikire bakurikire. Bakurikire kamera mama bakurikire tubakurikire. Hashe Josh. Umva ubwira ariko. Hashe unawe mu gari ariko. Hashe mu babare ariko nabaje. Hajya wubaho umugabo. Umva ubwira ariko. Garuka ariko garuka uyu. Garuka ka. Ayiwe. Bakishwa no murara ngumva tumve ngubwi. Hashe mbabara ngumbwize ko. Bora njye unyibwirire mwa. Ubundi we na Joe mwahuye gute? Tunasoza n'ikiganiro tugana ku musozo w'iki kiganiro. Ane yisere ntago narinze ko ari umuntu uteye kuriya wigira ibintu ntazi byari byo. Nasuni ngaranga kwitaba umuntu. None se urabigenza gute? Ko era kuzanya mu kiganiro urabigenza gute? Hagaranga tumane tuganire hano tunasoze n'ikiganiro ibintu binarangira. Urabigenza gute? Cyumva simbizi imana ntiyibiza n'akishye mfite nakora. Kuki we nta ati kontorora we ngamenye umuntu wadiwe yimenye ubwe kugitike nta muntu uzigera nkumenye mfatira jo ngura mumfatire mutunga kamera ngura hano ari kwishahisha dore ngikiraho kiri kwishahisha nyuma jo ngwira mubwira ariko wikwisha ariko gwina kirukankana gifata ariko kirukankana gihuragura ngico cyaje kwita umusanzu kwita Jo ariko se wakaje kagutegera mu gata. Urarari Kigali mwana. Ako mwana wajya tugasoza ikiganiro. Amabuye nagarimo. Akantu kagagabo kagira ubwoba wawe. Ngwira tugende jo ngwino. Ngwino tugende bagutegere mwana. Hase witinya ariko genda gahoro. Ngwino tugende akoneza umugore. Oya. Muramutegere.